bavandimwe muri Kristo, twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, amen. Numunezero mwinshi kuri bwa buntu duhora tubabwira twagiriwe n'umwami Yesu kugira ngo ubutumwa bw'Imana bwongere bugere mu mpande enye z'isi. Dukomeje gushimira abavandimwe mukurikira ubutumwa kuri channel ya Les 12 Ouvriers. Ngewe ni Patrick Kamanzi mutarimo kubona, uri imbere yacu nawe araza kutwibwira mu kanya. Mbere ya byose reka dushime Imana kugira ngo ubu butumwa bubashe kugera aho bugera, ari umwuka w'Imana ubujyanye. Mana, mu izina rya Yesu Kristo twongeye kugushima no kuguha icyubahiro mu buryo budasanzwe. Ijambo ryawe ndarikunda cyane. Nabonye rimwe intumwa zimaze kuzura umwuka wera mu byakozwe n'intumwa. Ijambo ryawe ritubwira ko babwirije ubutumwa, Imana ibongerera abizera. Hari aho ibihumbi 3 ku ikubitiro byahise byiyongera ku itorero ry'i Yerusalemu. Icyo cyari ikimenyetso cy'imbuto z'ubutumwa bwiza. Abantu bavanye ijambo, bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, barakizwa. Itorero ririyongera, umubiri wa Kristo uriyongera. Natwe mwami, nta mpamvu yo kuvuga ubutumwa niba itorero ry'Imana ari umubiri wa Kristo utarimo kwiyongera, abantu batarimo kuva ikuzimu bajya mu bwami bw'iteka ryose bari ubwami bw'Imana. Nta mpamvu yabwo. Niyo mpamvu umwuka wera w'Imana twizere tudashidikanya ko uri inyuma y'iri jambo kugira ngo ritange umusaruro ushimishije. Benshi bakizwe, benshi bahembuke, benshi bakumenye, bagukurikire mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana ishobora byose, ubane natwe dutangira, ubane natwe turangiza, kandi ubutumwa buzabyara umusaruro ushimishije mu buryo bw'umwuka no mu buryo bufatika. Ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. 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 Bavandimwe, turashima Imana cyane. Nimwumva hari urusaku, yego ntibijya bindi bisanzwe, imodoka ziracaho, indege hejuru mu kirere, no kubyihanganira. Igikuru no kubutumwa buri buvugwe. Yeah. Amen. Amen. Turakwakiriye muvandimwe wa Yesu. Amen. Reka tukwakire. Birashoboka ko uyu munsi ari uri urebe cyangwa uri bukurikira ubutumwa ari ubwa mbere. Akeneye kumenya uwo ari we, urinde, witwa nde, kuki uri hano. Yego. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Shyaka Edward. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Amen. Umusore wagiriwe ubuntu n'umwami Yesu, kandi umusore Imana yongereye iminsi yo kubaho kugira ngo arusheho kumukorera. Amen. Ndabakunda cyane. Murakoze. Rero twongeye kubakira mu kiganiro Hunga Udapfa. Iyo mvuze guhunga ngo tudapfa, ngiye mbisobanura kenshi, si urupfu rw'umubiri, oya, ahubwo ni urupfu ruzabaho hanyuma y'ubu buzima. Urupfu rw'iteka Bibiliya bitubwira neza ngo ari wo muriro n'amazuko bitazazima, kandi n'abazaba bari muri urwo rupfu ntibazapfa, bazaba barahubwa iteka. Nk'uko nanone abari mu bugingo, abazaba bari mu bugingo buhoraho bazabaho iteka ryose bishimye banezerewe. Rero icyo cyanditswe kiba mu Itangiriro, aho marayika yasohoye Loti i Sodomu, yarangiza akamubwira ngo kandi hunga udapfa, ngo ntihagire uwihindukira ngo arebe inyuma, kandi muhungire kuri uriya musozi. Natwe dufite ubuhungiro, dufite umwami Yesu. Kandi wowe uri mu nzira yo guhunga cyangwa watangiye wahunze, udahindukira ngo urebe inyuma. Guhindukira ni ugusubira mu byahise byo mu isi cyangwa ibyo wakoraga, ukayoborwa n'isi n'iby'isi, ndetse ugakora ibijyanye n'irari ry'umubiri wawe, ugakunda ibitagira umumaro. Va mu byaha, va mu bitagira umumaro byose, uhungire mu mwami Yesu. Ndabakunda rero. Mu kiganiro Hunga Udapfa nanone nishimiye kubana namwe. Mu kiganiro kigeze gutambuka tuvuga ku bijyanye na microchip, tuvuga yuko iri mu mubare 666, kandi politiki y'isi cyangwa ubwami bw'isi burimo bushaka kugira ngo buyishyire mu mubiri w'umuntu. N'uyu munsi tugiye kongera tuganira ibijyanye n'ibyo, ku bijyanye na microchip. Wirinde wumve icyo Bibiliya ivuga, cyane cyane ku bazambara ikimenyetso cy'iyo nyamaswa, umubare wayo cyangwa izina ryayo. Ntago byoroshye bakiri hano mu isi, hari ibyago n'amarira bazahura nabyo,
mbere y'uko bazajya muri urwo rupfu mbanje kubabwira ngo duhunge. Rero nshuti yanjye, aho kugira ngo umererwe neza hano ku isi ariko uzabura ubugingo buhoraho, nubwo wababara wabaho mu buryo isi itabyishimiye cyangwa budakwiriye hano ku isi, ariko ukazabona ubugingo buhoraho, kubera yuko hari aho sisitemu z'isi zirimo kugenda zituganisha. Kandi mwibuke yuko Satani, umwami Yesu yaravuze ngo Satani yaje kwiba, kwica no kurimbura. None se umujura iyo agiye kwiba umuntu hari ubwo amuteguza? Ese ubundi hari ubwo amayeri akoresha, hari ubwo abanza akayahishura? Na Satani rero niba ari umujura akoresha amayeri, ijambo ry'Imana rimwita umuriganya, akoresha amayeri. Nanone nje kubabwira ku bijyanye n'ibi bintu twirinde, kuko mu gihe kiri imbere kitari kera cyane. Niyo mpamvu ureba uyu munsi hariho ibyo bita global crisis cyangwa economic crisis, ihungabana ry'ubukungu hano ku isi. Baragira ngo babuhungabanye babukubite hasi, nibarangiza bo bazamura iyo system yo kugira ngo habeho cya kintu cyo twise ifaranga rimwe. Ifaranga rimwe Bibiliya itubwira, cyangwa se abantu bagiye bavuga kenshi, uzi ngo rizakora rite? Rizakorera muri iyo system. Ni amafaranga azaba ari muri system atagaragara mu buryo bufatika. So nanone nje kukubwira ngo bazakoresha ako kantu kitwa microchip. Witonde, wirinde. Ushobora kuba uri mu bihugu batangiye kuzikoresha, ariko nshuti yanjye, emera utuze, ubeho uko ubayeho, ariko utivanga n'ibyo bintu. Ushobora kuba uri aho bitaraza, ariko igihe kizaza bigiye kuzaba itegeko, kubera ko bazavuga ko ari byo biri bufashe kuzahuka k'ubukungu. Ibi mbikubwiye bitaraba, kugira ngo nutangira kubibona uzirinde. Mwami Yesu aduhana umugisha. Tugiye kurebera hamwe abazajya muri ibyo bintu cyangwa bazafata ibyo bintu, ingaruka zizagenda zibageraho. Reka dusome mu byahishuwe. Ikibazo mfite cyo kubaza, nze kukibaza nyuma? Nta kibazo, waza kukibaza nyuma. Sawa. Ibyahishuwe ibice 16, umurongo waho guhera ku wa mbere kugeza ku wa 2. Umutwe w'ijambo uravuga ngo ibyago by'imperuka bitera. Ibyago by'iki? By'imperuka bitera. Noneho tugiye kurebera hamwe ibyo byago by'imperuka bitera bizatera nde, bimeze biti. Uko ngo numva ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero ribwira abo bamarayika barindwi riti, nimugende musuke mu isi izo nzabyandwi z'umujinya w'Imana. Umurongo wa 2, uwa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa, bakaramya igishushanyo cyayo, bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi. Icyo nicyo cyonyine cyago nashaka kuvugaho. Urumva bigarutse kuri cya kindi tumaze iminsi tuvuga. Abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa, bakaramya igishushanyo cyayo, ubwo bakagira n'izina ryayo, kuko ni ibintu bitatu. Niyo mpamvu uyu munsi nje kukubwira ngo witonde muri system mu birimo kuza hano mu isi, wipfa kwemera buri kintu cyose ngo kikwinjire mu mubiri. Kuko ushobora kuba utinjijwemo umubare wayo, ariko ukaba ushyizwemo, muratwihanganira iyo ni indege yari irimo gucaho, kuko turi hafi y'ikibuga cy'indege. Noneho icyo navugaga ni iki, ikintu cyose baza bakubwira ko kigomba kujya mu mubiri wawe, you have to be careful. Ugomba kwirinda cyane, kuko ni ibintu bitatu. Ushobora kuba ushyizwemo ikimenyetso, cyangwa se izina ryayo, cyangwa se umubare w'inyamaswa. Ni ibintu bitatu. Rero ikintu cyose baza bakwereka ko kigomba kujya mu mubiri wawe ari ikigufasha, kandi cyose mugihuriyeho n'isi yose, ba maso, irinde, kuko ubwo bwami, iyo nyamaswa ni ubwami bw'isi hatavuyemo igihugu na kimwe. Ni ukuvuga ngo rero icyo kintu baza bakwereka ko kikujya mu mubiri kandi bakabigira itegeko bikazira ku isi yose, uba ugomba kubanza kwirinda, kuko byaba ibyanditswe birimo bisohora. Noneho hano Bibiliya iratubwiye ngo Imana irangije itegeka abamarayika bayo ibyago bizatera. Ni ibyago byinshi, ariko ndibuvuge kimwe cyonyine ku kijyanye n'ikimenyetso n'inyamaswa n'umubare. Ikimenyetso cy'inyamaswa, umubare n'izina ryayo. None ngo uwo marayika wundi arangije ngo araza asuka urwabya
bw'umujinya w'Imana. Imana ifite inzabya yateguriyemo umujinya wayo bene data, uzarya abanzi bayo kandi mu bihe by'imperuka bakiri hano ku isi. Si cya gihe cy'iki, si hanyuma yo kuba isi yakuweho n'ijuru ryakuweho ibi tureba haje ijuru rishya. Oya, icyo gihe ho hazabaho umuriro waka n'amazuku, ari rwo rupfu rwa kabiri. Ariko noneho bakiri no ku isi, abarimo kwihakana Imana bakivanga mu bitubahisha izina ry'Uwiteka, bagakorera ubwami isi na Satani n'umubiri, bakabyitaho cyane. Gukorera isi si biba, ariko yikorera ukora ibinezeza Uwiteka. Noneho ni ukuvuga ngo icyo gihe urwo rwabya rwa mbere nirusukwa, ngo umujinya w'Imana ngo ako kanya abona ngo abantu bose bafite cya kimenyetso na wa mubare na rya zina by'inyamaswa, ngo barwara ibisebe bibi kandi bigize gute, binuka bibi, ibisebe bibi. Njyewe nagiye nkora ubushakashatsi noneho ku bijyanye cyane cyane na microchip, bambwira ko iyo yakugeze mu mubiri ntibiba byoroshye kuyikuramo. Nawe wayikuramo urede usigana ingaruka za abenshi ngo barwara amakanseri. Kariya kantu microchip bashobora gukuramo uyu munsi ni izi ngizi zo gutestinga barimo gukora. Izi ngizi barimo gutestinga hirya no hino ku isi, nk'izo twumvise muri Suwede na hehe, zo gutestinga nyayo. Ariko ya yindi y'ikimenyetso ntibishoboka, kuko uzaba ukoranye isezerano na Satani. Ni ukuvuga ko nta gukuramo, keretse wiciye ukuboko pyufu ukakuvanaho, nabyo uwo mutima uzawuvanaho, ntibishoboka. Noneho ahubwo twumvishe yuko abo bantu bazaba bamaze kwivanga n'ibyo bintu, bakurikiye iyo nyamaswa cyangwa ubwo bwami, bagakora ibyo byose ariko bihakana ukuri kw'ijambo ry'Imana uko ribitubwira, ngo n'Imana ubwayo izabateza umujinya wayo, barwara ibisebe bakiri hano batarajya mu rupfu rwa kabiri, ariko bakiri hano ku isi baba bari mu buryo budasanzwe. Reka twongere dusome mu Byahishuwe ibice 14 guhera ku murongo waho wa 9 kugeza ku wa 13, wumve icyo dukwiriye gukora mu gihe ibyo byose bizaba byaje. Muri buze kureba ka video mureba abantu bishimiye kujya kugira gute, kubyambara, nyine biracyari mu igeragezwa, ariko barimo barabyambara bakanabikoresha. Satani arimo aragerageza kugira ngo arebe ko abantu babyishimira, banabyakira cyangwa bikora mu buryo bukwiriye, hanyuma nyuma y'igihe bizashyirwa hagira gute, ahagaragara bibi itegeko. Urumva? So abantu benshi urababona kuri site aho ngaho muri iyo video rwose reka bihuta bagenda babikishamo. Ni ukuvuga ngo hariho hamwe n'abatabifite bumva ko ari iterambere, bumva ko ari uburyo bushya buje. Ariko nshuti yanjye, irinde iki kwinjira mu mubiri, banza umenye ni iki kinyinjiyemo gite. Ese ubundi ijambo ry'Imana rikivugaho iki? Gereranya. Umwami Yesu aduhana umugisha. Byahishuwe 14 umurongo wa 9. mu ijambo brother utarasoma, niyo mpamvu n'aba bakozi ba Satani nyine bayoboye isi babizi neza ko ntacyo bageraho batinjiye mu mubiri w'umuntu cyane. Niyo mpamvu nta kindi bazakora uretse gukora ibishoboka byose kugira ngo bahatire umuntu ko icyabo kinjira mu mubiri w'umuntu cyane rwose. Umva ikindi kibazo rero, kariya kantu iyo kagushyitse mu mubiri, ni ukuvuga ngo bari baba basa nk'ababaye Imana yawe. Kubera iki? Baragukontorora, baramenya ibyo ugambirira, bamenya ibyo utekereza, basome ibitekerezo byawe cyangwa minds zawe. Urumva? Buri kimwe aho uri hose bahamenye, aho buri kimwe cyose bazaba bagufite. Ubushize narabisobanuye mvuga yuko 666 cyangwa 666 nibi byuma by'ikoranabuhanga birazifite nka computer, amatelefoni n'ibindi. Ariko noneho wibuke, nubwo kubikoresha si bibi, ariko biracyari hanze y'umubiri, kuko ijambo ritweretse yuko ikibazo n'igihe bizaba byinjiye mu mibiri yacu. Noneho aho ngaho niyo nshanga uyu munsi usobanukirwe. Wowe uvuga ngo ubuse twebwe barimo kuri kamera ntitubikoresha, turabikoresha, ariko icyitonderwa ntibiragera aho bavuga ngo bigomba kujya mu mubiri wawe. Niyo mpamvu uyu munsi iyo ufite telefoni cyangwa ukaba ufite iki, bafite nimero ya bamenya aho uri. Bisobanuye rero nugira microchip bazaba bakugenzura, bagukontorora. Ushobora noneho ikindi bateze bamwe, hari za system bazagenda bashyiramo zinamura umuntu mu gutekereza ibyubahisha izina ry'Uwiteka, umuntu abeho kinyamaswa, bamukontrolinge, bamukoreshe nka robot.
bagukontrolinge, bakurimotinge, bagushyire nko kuri telekomande. Ubaye ikintu ntabwo ukiri umuntu, ubaye ikintu gihagaze. Ntabwo ukiyoborwa n'umwuka w'Imana ngo ukore iby'Imana yakuremye, ahubwo bo barakuganisha aho bashaka. Yes. Ugeze kuri iyo ngingo utumye nkubaza ikibazo nagomba kubaza nyuma ariko ubikomojeho, reka mbisorejeho. Hari abanditse muri komantere ngo mwebwe murimo kutugezaho ubwo butumwa ngo ibyo bintu murimo gukoresha si computer, ibyo bintu murimo gukoresha byose ntibirimo microchip. Ifo batandukanye ikintu aho ngaho wari ubisobanuye neza, uvuga uti biracyari inyuma y'umubiri, tuzabikoresha rwose. Hano na Bibiliya itweretse icyitonderwa, ni ukwirinda ko kijya mu ruhanga rwacu cyangwa ku kiganza. Ni ukuvuga ngo mu mubiri wawe, ariko bikiri hanze y'umubiri nta kijambo ry'Imana ribiduhana. Ntabwo ritubwira ngo niwibeshye ukabifata gusa. Ikibazo ni ukuba byageze mu mubiri wawe. Hunga udapfa. Nshuti yanjye, ubu butumwa bumaze igihe ku mutima wanjye. Rero umva abavuga ngo se ababa barafashe nyuma bakwihana bigashoboka, ntago bishoboka. Bizaba birangiye wamaze gukora isezerano na Satani, byarangiye. Naho wakwica kwa kuboko bagishyize, ariko rede byararangiye kuko wamaze kurenga ku ijambo ry'Imana icyo ritubwira gukora. Umva rero icyo ijambo ry'Imana ridutegeka gukora mu gihe nk'icyo. Ibyahishuwe ibice 14 umurongo wa 9 ngo marayika wundi, ariko wenda mpereye hejuru gato 14 umurongo wa 6 umutwe w'ijambo uravuga ngo ubutumwa bw'abamarayika batatu. Noneho reka mpere hano hejuru ku murongo wa 6 ngo nuko mbona marayika wundi agaruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. 8 marayika wundi wa kabiri akurikiraho ati, iraguye iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, arizo ruba ry'ubusambanyi bwawe. Ni ukuvuga ngo ubwo bwami bubiri inyuma burimo bukora ibi ngibi, ubu bwami bw'isi, aya mategeko y'isi n'ubundi bifite iherezo, hari igihe bizakurwaho. Rero icyo bashaka ni ukugira ngo Satani ahitane wowe ushaka gukurikira umwami Yesu, ariko nanone abizi ko ubu bwami arimo akoresha bw'isi n'abayobora isi ariko y'umwijima, niko nabivuga, kuko barimo baraganisha isi mu nzira itari yo kutubaha Imana. Ni ukuvuga ngo barabizi ko bafite iherezo. Hano marayika wundi azavuga ko iguye, igihe cyayo kirangiye. Ndagira ngo mubwire ngo wowe ukurikira, wowe ukora ibyo byose, wowe ushaka kumvira cyane biri ariko bitubahisha Imana, irinde, kuko n'ubundi ubwo bwami ni ubw'igihe gito, ariko ubwami bw'ijuru ni ubw'iteka ryose. Umurongo wa 9 ari nawo nashakaga ngo marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati, umuntu naramya ya nyamaswa, ka kantu karagarutse, umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo ni we uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana, yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera. Umva noneho hanyuma y'iyi si azababazwa imbere y'abamarayika bera n'imbere y'Imana mu muriro w'amazuku n'imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa cyangwa nijoro. Abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo, aho niho kwihangana. Wumva icyo tugomba gukora bera, aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. 13 numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti, uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami.
mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye, ngo baruhuke imihate yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Inshuti yanjye, hano twumvishe ingaruka z'abantu bazaramya iyo nyamaswa n'igishushanyo cyayo n'izina ryayo n'umubare wayo, bakabyambara bakoroherwa n'ubuzima bw'isi, ariko nyuma ngo bazababazwa iteka, bazaba mu muriro n'amazuku by'iteka bitazima, ngo n'umwotsi wo gucumba kwabo ntushira w'iteka ryose. Baba barizwa imbere y'umwana w'intama w'Imana ari we mwami wacu Yesu Kristo, n'imbere y'abamarayika be b'Imana isumba byose bera. Bababazwa kubera ko hano mu isi nujya muri izo system uzoroherwa, niwemera gukora kuramya Satani n'igishushanyo cyayo n'umubare wayo ukawambara, uzoroherwa n'ubuzima, ariko nanone uzababara iteka ryose. Inshuti yanjye, hano Bibiliya itubwiye icyo tugomba gukora. Hariho abambajije barambaza bati ubwo twazakora iki biki? Hano Bibiliya tubwiye ngo aho niho kwihangana kw'abera kugize gute? Kuri, ngo bafite kwizera nk'ukwa Yesu. Nanone umurongo wundi uheruka uravuga ngo nuko ngo hahirwa abapfa bapfira mu ki? Mu mwami Yesu. Umwuka nawe ati ye. Ni ukuvuga ngo icyo gihe impamvu Kristo yaduhaye iyo nama nuko abizi ko bazaza bakabihatira isi n'abatuye isi, ahubwo natwe icyo gihe guhamya kwacu ni ukuba twakwemera kuba twagirirwa ingaruka, twahura n'ingaruka zo kuba tutabyemeye cyangwa se tugapfa ariko dupfiriye mu guhamya kwacu mu mwami Yesu, tutemeye kwivanga cyangwa kwihakana umwami wacu. Inshuti yanjye, hunga udapfa. Igisubizo ni iki? Aho kugira ngo njyewe nkanjye Shyaka, aho kugira ngo nzambara ibyo bintu nibimara kuza byabaye itegeko, niteguye kurekura buri kimwe cyose. Niteguye kuba napfa urupfu rwose, nakwicwa n'inzara, nakwicwa n'indwara kuko ntemerewe kujya kwivuza, nakwicwa no kutagenda irungu kuko ntaho nzaba ndi, ariko icyo mfite cyose banyica, nafungwa, nabagwa, uko bizamera kose, ariko mu gihe bazaba bavuga ngo ni itegeko kugira ngo wambare iki, ndakubwiza ukuri, kugira ngo woroherwe n'ubuzima bwiza, nubwo niteguye kurekura ibyo mfite byose, ariko nkagundira ubugingo buhoraho, nkagundira Kristo namenye. Umwami Yesu abamera umugisha. Inshuti yanjye, hunga udapfa. Igisubizo gihari ni kimwe gusa, nuko tuzemera guhamya nk'ukwa Yesu. Na Yesu yarahamije agera aho yicwa ku bwanjye nawe. Intumwa zarahamije ariko zanga kwihakana Kristo, byashobokaga ko bajya kuvuga bati iryo zina turariretse, ariko baremera barahamya kugera aho bicwa urupfu rubi. Rero natwe aho niho guhamya kwacu kugize gute? Kuri, niba umwuka w'Imana aba muri wowe, ese akaba muri njye, ni ukuvuga ngo ni igihe tuzemera kurekura byose, kuko isi nta mugabane tuzaba tukifitemo. Rero ikindi nakubwira, wowe wakijijwe cyangwa se wamaramaje, tangira wambara imbaraga mu gihe nk'iki. Senga, saba imbaraga zo kugira ngo uzabashishwe guhamya mu gihe nk'icyo. Va mu bitotsi, tangira umenye yuko turi mu bihe by'imperuka. Ambara imbaraga kugira ngo umwuka wera azakubashishe guhamya no guca mu biruhije kandi bikomeye bigiye kwaduka mu isi. Inshuti yanjye, hunga udapfa. Nawe utarakizwa, hindukira ukizwe kugira ngo Kristo agushyireho ikimenyetso cy'amaraso ye, kandi wambare imbaraga z'umwuka wera, uzabashishwe guhamya mu gihe nk'icyo. Ndabakunda. Umwami Yesu abamera umugisha. Amen. Kandi ikindi twakwibutsa nuko nabo ngabo bazinjira muri izo system kubera guhunga ubuzima, ngo ese turiga gute, turarya gute, turakora gute, turavoyaja gute, tutabifashe, bazakiza ubuzima bwabo igihe gito. Ubundi uko Bibiliya bigaragaza ni nk'imyaka 3 n'igice, ubundi akaga mugahura n'akaga gakomeye cyane. Ntago wareka ubuzima bw'iteka ryose, uzaba munezero ugendera mu mihanda y'izahabu. Amen. Kubera imyaka 3 n'igice cyangwa 7, kuko Antikristo nafata iyi si azayobora imyaka 7 gusa. Imyaka 3 n'igice ya mbere izaba ari amahoro, ya indi azazana amahoro kubera ko akaga kazaba gakomeye. Iyi si izaba irimo kunyura mu bihe bikomeye cyane, bikenewe umutabazi. Uko niko azamanuka, azahishurwa ku mugaragaro, isi yose imubone, kandi koko niwe wenyine uzabasha guhuza Isirayeli n'Abarabu bananiwe guhura. Isi yose ivuga ati dore Imana twari tubuze.
ubuzima bugende neza igihe gitoya, nyuma gato isi hishurirwe ko atari wa wundi, atari Imana. Umva nawe atari Imana. Uvuze ikintu kimwe, ibyo bya Israheli n'Abarabu, wari uzi ko barimo bubaka icyo bita Sadi Temple, cyangwa urusengero rwa gatatu, kuko wibuka urwa kabiri rwasenywe igihe cy'Abaroma kabisa. None ubu barimo bararwubaka. Icyantangaje ejo bundi nari ndimo nsoma amakuru Israheli yatangaje, bavuga yuko ngo abasilamu bemerewe gusengeramo muri iyo temple cyangwa muri urwo rusengero bubaka. Abasilamu bemerewe gusengeramo n'abarokore, ngo ariko bose bagira gute, muratubabarira muratwihanganira, bose ngo basenga iki? Imana. Nta kuvuga ngo nta zina rya Yesu ryemewe, ngo kuko bose ari abana b'iki? B'Imana. Abasilamu n'abandi bafite indi myizere. So be careful, itonde, irinde. Ni ukuvuga rero turi mu bihe bya nyuma, biragaragara, yewe biragaragara kuko Umwami Yesu yarabitubwiye ubushize, twabivuzeho muri Matayo. Irinde, hunga udapfa. Amen. Ikindi wari uvuze cy'umujinya yuko bazabyambara bakikiza mu gihe gito. Mbese Bibiliya nitweretse ko nyuma nanone Imana izabateza ibyago abemeye kujya muri izo system, ngo bakarwara ibisebe bibi. Ahubwo icyo ni ukuvuga ngo bo bazanezerwa kandi gato ku isi, kandi nanone bahure n'uwo mubabaro bari ku isi. Rero nshuti yanjye, hunga udapfa. Ako kantu ni ukugatsindagira, kuko ntabwo ibyago bizaza bamaze gucirwaho urubanza rwabo, mbere bakiri hano ku isi, mbere kandi nyuma yaho nanone bakajya mu rupfu rw'iteka mu mubabaro w'iteka. Uzi ibisebe utewe n'Imana ntawakuvura. Mu yandi magambo, mu magambo magufi, ntawakuvura, nta muti n'umwe, nta sengesho na rimwe ry'umuntu yagukorera, kuko icyo gihe isengesho ntabwo rizaba ricamo sibyo, kuko aba bantu bazaba babaye bakoranye amasezerano na Satani. So ni icyago gikomeye. Imana iguha umugisha cyane kutwibutsa icyo kintu, abantu babyibuke neza ko iyo si barimo gukunda, barimo kuramya, barimo gukora iki, iri hafi kurangira. Ushaka guhunga ntapfe. Namubwira ijambo rimwe mu Baroma ibice 10:9, haravuga ngo niwizeza umutima wawe ko Kristo ari umwami n'umukiza, kandi ko yapfuye akazuka, ukabyatuza akanwa kawe, uzakizwa. Subiramo aya magambo, vuga ngo Mwami Yesu, uyu munsi njyewe runaka uvuga izina ryawe, ndakwizeye, ndi uwawe nawe uri uwanjye. Menye neza yuko wapfuye kugira ngo ncungurwe. Uyu munsi amazina yanjye uyakure mu gitabo cyo kurimbuka, uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubwo uzaza gutwara abawe ntuzansige. Satani n'ibyawe byose ndakwihakanye none n'iteka ryose. Ndi uw'Umwami Yesu, Mwami wanjye, unkoresha uko ushaka. Amen. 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 Yesu aguha umugisha muvandimwe. Yesu aguha umugisha umuntu wese wakurikiye ubutumwa. Yesu aguha umugisha nawe wemeye uyu munsi kuri umunyabyaha, ukemera ukakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kora uko ushoboye, usenga ubudasiba, ushake abo muhuje kwizera, muterane. Niba ubishoboye, ushake n'ijambo ry'Imana, ariyo Bibiliya yera, igitabo gifite ibitabo 66. Ikirenze ibyo ntabwo ari Bibiliya yemewe, ni ibindi bindi. Amen. Turashimye Imana kuba turangije. Naho ubutaha, kandi Imana y'amahoro ikomeze ibane na buri umwe wese. Urakoze Mwami Yesu kubw'uyu mwanya mwiza, twagusabye ngo utangirane natwe, urangizanye natwe, icyubahiro kibi cyawe. Ndahamya ndashidikanya ko hari abantu barenze umwe bari bufashwe n'ubutumwa, hari abantu barenze umwe bari bufata icyemezo cyangwa se bagifashe cyo gukizwa neza, n'abandi bemeye kuva mu byaha bajye mu nzira yo gukiranuka. Ushimwe kandi uhimbazwe, umugisha umukozi wawe watumye kugira ngo yongere akoreshwe mu gihe nk'iki. Ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Bye bye. Imana ibahe umugisha. Harimera mu butumwa kwitorero.